tutacyumvikanyeho. Ya ni ibyo ngibyo. Okay, ubwo n'iriya ndirimbo yasohotse iri mu biganza byabo? Oya, indirimbo zose ubundi ziba ziri mu biganza byanjye uko nizanjye, ariko abandi ni abamfasha ibindi byo kuyamamaza, byaba rimwe na rimwe muri production bakabagira icyo bakontributinga, ariko hano indirimbo buriya usanga 80% ari njyewe. Okay, muzanye bijyanye na 1% kuko ni company umaze igihe warasinye amasezerano nayo ikorera muri Nigeria, ngira ngo abantu babyibuka mbere yuko usora indirimbo Shumureta wagiye muri Nigeria mu sinya amasezerano, nyuma mukora indirimbo Shumureta irasohoka, nyuma aho ndetse ujya no muri tuwa muri kira gihugu wagiye mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, nyuma uvayo ukora ibyapa, urongeye ukoze iyi ngiyi, ariko iyo ugiye kuzireba mu buryo wabonyemo Shumureta isohoka n'uburyo yakozwe n'uburyo yagiye amamazwa ku bijyanye na 1% babishyiramo imbaraga bitandukanye no kuri izi ndirimbo ebyiri usohoye ubu ngubu. Umuntu nge niko mbibona nkurikije ibyo mbona ku mbuga nkoranyambaga, wenda nkagereranya uko mbere byari bimeze, ubona harimo ubushyuhe cyane ugereranije no kuri izi ngizi. Haba hari cyahindutse mu masezerano wagiranye n'iyi company, cyangwa se haba hari imikoranire yahindutse ku buryo uyu munsi utabonamo ibirango byose bya 1% nk'uko wabibonaga muri za Shumureta? Ubu ngubu cyo kwanabonyaga hashtag hariya 1%. Okay, reka nabyo mbisobanure, biba byiza iyo ibintu bisobanutse. Kuvuga ngo 1%, impamvu abantu batari kwibona uko dukora mu buryo butandukanye bubiri. Hari ubwo baba bari bahugiye ku zindi projet, nk'ubu ngira ngo barihugiye kuri filime bari gushutinga yitwa Accidental Vacation ndakeka, rero kandi ni timu ni ntoya. Ubwo rero ngiye iyo bigenze gutyo, kubera ko ndwana n'amasoko abiri, ari isoko ryo mu Rwanda akaba n'isoko mpuzamahanga niko nabyita, ngiye mpita nkomeza rero ibyo mu Rwanda kuko ari mfite ubushobozi, nkakora indirimbo yanjye nkayisponsoriza ku giti cyanjye, hanyuma nabo turongera duhuriremo hagati. Nk'ubu twaganiriye ku ndirimbo, tugiye kujya tuyikorere promotion ku bitangazamakuru byo hanze, byo birahenda ibyo bintu, so nibo bagiye kubikora. Ariko muri make icyo nashaka gusaba nuko mfite uburenganzira ko gukora ibihangano byanjye mu bushobozi bwanjye mu gihe cyari cyose bo bahugiye ku bindi. Igihe wari uriyo hari gutekerezwa uburyo bashobora kugira umuntu bahagarariye uhoraho inaha ushobora gukurikirana ibikorwa byawe. Ibyo byari nibakuye mu kiganiro twagiranye mu kiganiro samedi turi hariya, tugute hari gutekerezwa uburyo bashobora no kugira umuntu ushobora gukomeza gukurikirana ibikorwa byanjye, ko abari hariya rimwe na rimwe imikoranire ikaba yagora, harimo n'ibyo uruhoti bari mu kandi kazi. Ibyo mwageze kuki? Umuntu yarabuze cyangwa hari icyabaye gituma hatarabonetse umuntu ushobora gukurikirana ibikorwa bya pi mu Rwanda? Ni nacyo kiri mu bintu bituma ubona nshyiramo ingufu rimwe na rimwe ku giti cyanjye mu gihe bo bari gukererwamo gakeya, kubera ko n'uwo muntu kugeza ubu ngubu nabyo ni ibiganiro biri gufata umwanya. U Rwanda ntibaruzi neza, ntibazi Abanyarwanda apati yanjye n'abandi bantu bakeya, so baza n'inaha bakoze ibiganiro n'abantu benshi batandukanye, yaba bazahagararira amafilme bakora, yaba bazahagararira muzika bamanaginga. Kugeza ubu biracyari muri process, ntibarantangariza umuntu ugomba kuba ahagarariye ibikorwa byabo mu gihugu hano. Ubwo igihe mu gihe bataramubona, ubwo ninjye ubihagarariye, niyo mpamvu ngenda nkakubita nkakora. None pe niba bimeze bityo, umuntu araboneka rimwe na rimwe bafite ibindi bikorwa byinshi, bikaba ngombwa ko wowe ushora mu bihangano byawe guhangana n'amasoko abiri nyine ukeneye. Niba bagutindije kandi isoko ryo mu Rwanda risaba ko hafi ya buri mezi angahe ugomba kuba washyize ikintu hanze, bikagusaba ko wowe wishyiriramo ibyawe ugakora, utekereza ko aya masezerano ari gutanga umusaruro? Kugeza ubu ngubu ibyo twe tumaze gukora si bibi, navuga ko hari umusaruro. Nagerageje gukorana nabo mu gitaramo cya Frema, gerageza gukorana nabo mu yindi festival yabereye muri Sierra Leone, n'uburyo twamamaje nyine iyo ndirimbo Shumureta ku bitangazamakuru byo hanze, kuko nanageze mu biryo by'ibyo bihugu nyine ngasanga indirimbo itangiye kugenda imenyekana. Numva rero ibyo bintu ari ibintu byabyaye umusaruro, ariko ritme turi ubu ngubu iyo ntabwo yatanga umusaruro.
ariko nanone nta kibazo kirimo, ritme irahinduka ariko nabyo tubirimo. N'ubu ngubu nje hano mu kanya turimo turavugana, eske dukora inama ryari turi ukuntu twapushinga ibintu bive ku rwego biriho bijye ku rundi rwego, so turaganira buri munsi turimo tureba ko ari cyo twahindura, ariko kuba ngo havuga ko harimo ikibazo cyo nta kirimo. Ritme ntabwo inejeje nkuko bivuga kuri ubu ngubu. Utekereza ko ihamye gutya, kuko urumva niba muri no mu biganiro hari icyo ihamye gutya ntabwo byakunda, ubwo akazi kaba kahagaze. Ihamye gutya ntabwo wakomezanya nabo akazi kaba icyo mvuga, ntabwo turi mu bantu bari gushwana cyangwa iki, ni cyo gusa yo kupanga timing ibyo bintu bigakorwamo, kandi yeka ko nta kinaniranye na kimwe kirimo, ariko ritme igenze gutya yabirimo iragenda gake, ntabwo yabijyanye n'ibyifuzo byanjye. Nicyo uri gushyira ku meza kugira ngo nicyo uri gushyira ku meza. Icyo gihe ndimo ndapropose twakiganiriyeho, nta nicyo ndi gupropose kuko mbazi projet bamfitiye, babazi nawe izo mfite, ahubwo ni kwa kundi bakubwira bati okay, mu gihe twe duhuze muri ibi noneho gukora gutya, ni ibintu byose tuba twumvikanye 100%. So cyo na suggestions nyine ni icyo ngicyo cyuko mu gihe habaye bari bahuzeho gatoya nge bitampagarika, nicyo nashyize ku meza. Ubwo ni ibyo byose mukanya yavuze ko ubu ngubu hari filime bari gutunganya, ubwo se muri Nigeria ikigaragara cyo iyo ari sinema ni ikintu bahereza umwanya uhagije kugira ngo kizasohoke kimeze neza, dore ko bamaze no kugenda bevolwa, bari kuri Netflix, filime nyinshi ziri kuri Netflix. Ubona sinema yabo itaratwaye umwanya munini ubuhanzi bwo n'abahanzi b'indirimbo? Ntabwo ariko of course nabyo birimo, ariko nanone icyatwaye umwanya munini ni ugupanga nicyo kintu cy'ingenzi. Ntabwo byose bishobora gukorerwa rimwe nta kibazo. Turimo turatekereza uburyo ibyo bintu byajya biba icyarimwe. N'iri joro dufite inama ko nta na kimwe kigomba gusiga ikindi, cyane cyane ko na field ebyiri zitandukanye, nubwo zose ari imyidagaduro ariko ziratandukanye. Buryo umuntu mukinnyi wa filime ushobora gukina imwe mu mwaka, yewe no mu myaka 5 ushobora gukina filime imwe, ariko umuhanzi we asabwa gukora indirimbo buri kwezi. Urumva difference? Ujye babwira ko ritme cyangwa se umurongo bari kugenderaho ukubangamiye utagendanye n'ubusanzwe ufite. Nagisubije, navuze yuko na propose yuko mu gihe baba bahuze gatoya najya nkora no mu bundi buryo nsanzwe nshoboye. Tugaruke ku ndirimbo Jojo, mukanya yakozagaho izina ryavuye, ariko noneho twigarukire kuri ndirimbo nyirizina. N'abantu bagiye no kwireba, imaze iminsi 3 kuri channel yawe, ubu ndabona ifite 168 bamaze kuyireba amashusho yayo. Ariko tuvuye ku bijyanye n'izina nyirizina, ubundi inganzo yayo ni iki gikubiyemo kugira ngo n'ujya kuyumva, n'ugiye kongera kumva twayikinnye mukanya barongera banayumve, ariko noneho yumve ikirimo neza mu myandikire yayo. Indirimbo ubwayo ni inganzo ishingiye ku bwiza abari bacu, niyo urabizi ni beza cyane. So nimo mvuga ku mwari mwiza nyine ujuburanga ko ebana nimbona n'ibiceri byinshi nzamusimbuka namutembereza uburayi bwose. Ni nk'ibyo bintu nimo mubwira ni unyegere rero uhuze buheba bakabizuru, ni kuryohana n'umuntu mukundana, ibintu nk'ibyo na. Ariko hanini si shingiye ku nganzo nyine yimbitse cyane ko nabyo ndabikora, ishingiye kuri muri gihe bagita vibe nyine, ubwo buryohe bwo kumva indirimbo, kumva wabyina. Ahanini ni ibyo ngibyo ni bishingiye muri iki. Niyo mpamvu ugenda wumva hinduka. Urashaka wazanye ikintu kinjiza abantu muri sama. Kinjiza abantu muri sama, abantu bakabyina, abantu bakanezerwa, ariko nanone ukaba wagatura umukunzi wawe. Niki wumva igiye kongera? Urumva uravuze ati no kwandika ibyimbitse ndabyandika nko byapa, ahanga usora ibyapa, nawe ntipiyagarutse hahandi ku isoko baye misa kubita abantu ibintu ndabongere urabongeye. Nibyo iraje, ariko ufite imishinga y'igihe kirekire n'ubundi nk'umuhanzi ku giti cyawe. Bavuga bati peace album ye ku giti cye ryari? Album iri muri uyu mwaka byanga byakunda.
impamvu nakubwiye ko turi mu manama menshi kureba igihe byakorerwa ryari byakorerwa izaba igihu indirimbo ki izaba abandi bahanzi bangana ki gutyo ibyo rero bizatuma tumenya icyo gukora. Izi nama nizirangira nzabatangariza date album yasohoka, ariko hagati aho mu gihe album yo taratunganywa ntabwo ashira igihe kinini ntabahaye indi ndirimbo. Bivuze ko ritime noneho wowe wamaze kwishyira kuri gahunda yuko sinjye nyine nabo bose dukorana nabo tuyiziranye uko ritime igomba kugenda. Jojo mugende muyirebe kuri channel ya Platini, niho ushobora kuyibona amashusho yayo muri rusange Platini P. Hanyuma mu kanya turaza kuyibasubiriza ariko tugenda gufungura urubuga mugire ibyo mumubaza, ikibazo cyose ushaka kumubaza aragusubiza. Ariko mbere yuko wenda bakubaza ndashaka kugaruka ku ndirimbo ibyapa. Ni indirimbo imaze amezi 3 isohotse, nari bikomoje ko isohoka neza vuga nti P yongeye bwa butumwa bwimbitse cyane. Haravuga ngo mana ngo isengesho ry'umuniga umurwaneho, ngo mvane ibyapa umumbagize. Ntabwo twigeze tugira umwanya wo kwiganiraho nayo, ariko wenda mbere yuko twinjira muri ubwo butumwa bukuyemo niki yagaragara wabonye abantu barayakiriye bate kuko niyo ntabwo ngo warukoze noho yimbitse muri bwa butumwa bwa utangiye gukora nka Platini mbere bari bazimenyereye mu itsinda rya Boys babasore abizije banga itsinda muri kunda abararikunda cyane itsinda bararwanira ishyaka kabisa. Okay, indirimbo rero ubutumwa bwari bukubiyemo ni message ni isengesho ryanjye, ariko yumvishe slangs zirimo ni ibintu abantu batoya bose bari gukoresha muri iyi minsi. Ibyapa nukuvana wa muntu nyine wakubiswe uri mu mihanda nyine nta kintu afite, urumva ngo mvane ibyapa nukumvana hahandi nyine nakubitiwe. N'isengesho mbabwira Imana imvane ibyapa intumbagize nerekana ukuntu isi nyine irimo abanzi n'ibiki, ariko baniyita abakunzi kandi mu by'ukuri ari bo banzi. Ni nk'isengesho narimo mbwira Imana umvane muri ibi bibi byose. Ni na mpamvu ntigeze ni promoting ko numvaga atari abantu bose ahubwo ari indirimbo yanjye. Ni indirimbo yawe aho ni naho nashaka kugana kuko turamenyere wanditse indirimbo nk'izi bwiza kenshi ni wowe nyine, ni mpamvu none nabyemeje uti ngiye ni mpamvu n'isengesho ryanjye rwose. So icyapa wari urimo ni iki cyangwa ibyapa urimo wasabaga Imana ngo igukuremo ni ibihe mu by'ukuri? Ubona mfite umufungo se watari ese byatari umeze neza baraza no kuntera waraye. Hari umufana wanyandikiye ubutumwa arambwira ati bana tujye utahana baba usabye akomeye, ariko u Rwanda ni igihugu gifite umutekano. Abantu wankoraho nyine nawe byamukoraho. urumva yuko ibyapa rero bisigaho gahita bavuga bati gahunda imeze gutya mu buzima habaho absent. Buriya n'ibyo mubona bishashagirana byose si zahabu. Rero ushobora kubona buri gihe ngiye abantu bazi ko ndi umuntu uhora unezerewe nta gahinda kenshi muranseka, ariko nubwo bwose bimeze bityo simba mbura ibimbabaza umutima, simbura ibitanezeza ko ndi umuntu nanjye ndi umunyantege nke nk'abandi. Ndagenda nyine nkabitekerezaho nta ikindi nabikora usibye kubinyuza mu nganzo. Hari ibyo nari ndimo ibihe bitameze neza nitura Imana mu isengesho. Nibiki wari urimo kuko hari n'umurongo wo mu ndirimbo uvuga ngo agahinda kanjye ntibakazi rwose. Ako gahinda tutari tuzi niki kiguteye agahinda, niki cyatumye n'ingano uvuga uti agahinda kanjye rero kuva abantu batakazi none nzajya ngahamana. Buriya agahinda buri wese nizera urabona nkawe nawe ufite agahinda rimwe na rimwe, ariko urumva ntabwo hazana kuri radio uje gukorana n'abantu ikiganiro batisha mw'abantu mwe rero tugiye gukorana uyu munsi mfite agahinda, urumva ushobora kuza ukanaseka no kuri microphone kandi ibintu byagukomeranye. Si agahinda kaba gahari, ariko reka nkagumane icyo n'abantu bakeneye kubona ni ibyishimo ngira ngo nibyo bakeneye. Ako gahinda ugira umuntu ujya ugatura ku buryo ikibazo wamubwira cyose cyajya gikemuka ako kanya. Arahari yitwa microphone. Nyuma rero yo gusohora iyo ndirimbo unyujijemo isengesho ryawe, ugerageje nako gahinda gakibigerage ntabwo wakatuye wumvise uruhutse. Rero njye ibintu binyuze mu ndirimbo biranduhura kabisa. Iyo binyuze mu byanditswe byanjye nkabishyiramo, ni nayo mpamvu akenshi
abantu benshi bakunda kunyandikira bambwira bati turabanditse ibindirimbo twashakaga yuko tukwandikira indirimbo. Ndabyumva ni byiza ariko iyo bitanurutse nyine ku mutima nanjye numva ari njye byaturutseho si mbiha agaciro kuko ibyo byanturutse mu biranduhura. So rero byanga byakunda nararuhutse maze kukavuga. Okay. Telefone irafunguye, hari icyo ushaka kubaza P turi kumwe hano muri studio kubyo tumaze kuganiraho cyangwa se ikindi cyari cyo cyose, duhamagare kuri Radio Rwanda turakwakira uganire n'umuhanzi ukunda nkuko bisanzwe. Twakira umuntu wa mbere kuri telefone. Hello. Hello. Wiriwe neza. Utepa. Meze neza cyane. Simon Eric Kigando. Yego, meze neza nawe? Ndi makuru. Amakuru ni meza. Pulatin. Yewe. Umeze neza. Ndashima gitare cy'amahanga. Ndakwemera buriya. Nanjye ndakwemeraga. Rwose ndumva rwose birimo neza. Birimo kabisa. Jojo se wayumvishije? Nabyumvisha rwose, ubu ndicaye rwose ndi kukumvira gake. Okay. Wasuhuza abo ngabo bari aho hafi. Okay, twakira undi kuri telefone. Hello. Oui. Uyu ntabwo bikunze, twakira undi. Hello Epa. Oui, wiriwe neza. Wiriwe neza. Yes. Salamu Musa. Salami Gisa. Nireho Paul nibere hano nanjye mu Bugesera akagari ka Nyagenika umusaza. Uraho neza Kiryango? Turakwemera komeza uhitinge. Reka mbahe. Bahe nzana gusura mu Karumuna ndahaye. Bana karibu cyane. Asante sana. Okay, twakira undi. Allo. Bahe nzana gusura mu Karumuna ndahaye. Bana karibu cyane. Salam. Yegereye nyakira amajwi, twakira undi kuri telefone. Hello. Wiriwe neza. Ni sawa, jya hirya nyakira amajwi yawe. Jya hirya y'inyakira amajwi yawe. Yego. Ninde tuvugana? Nari mumeze neza. Bana tumeze neza cyane. Pulatin ameze ute? Ndaryoshye kabisa. Pulatin wari umeze neza? Ndashima Imana Kiryango. Nayumvishe indirimbo wasohoye. Wanezerewe? Nayumvishe to. Bana kabisa. Kakunejeje ka Jojo. Ni sore hano mu murenge wa Mushikiro turakwemera cyane. Asante wanjye. Sawa. Okay, twakira undi kuri telefone. Hello Hepa. Oui. Salama. Salama mvandu, meze neza? Meze neza, urabona muhirwe ifumbwe Nyaruye. Yego. Abeso muhanzi nashyiramo agatege kuraje n'abasuhuzaga. Urakoze cyane. Wishyiramo agatege. Twakira undi. Hello. Hello. Oui. Yewe. Oui. Hello. Salam. Meze ute Hepa? Meze neza. Biracamo? Bana biracamo cyane. Ninde tuvugana? Uravugana na Daniel Maniro w'Ibugeshi. Ibugeshi mumeze neza? Bana, ibintu ni sawa cyane. Pulatin wamwumvise? Pulatin namwumvise, ikintu gato njya kumubaza. Ese irandirimbo birabikomere byari bimuriho nta nibyo cyangwa ni ibintu yisizeho? Okay. Biriya bikomere rero. Ntago ari ibyanya byo, iba ari make-up, ni ibintu bagusiga ariko niba bishaka kwerekana nyine uko icyo washaka gukina ibyo ari byo. Twakira undi. Hello. Abantu bararebye amashusho. Usika amashusho yatembereye di. Hello. Oui. Komera cyane Hepa. Komera. Meze neza cyane. Ni bari beshya Ejide mu kagari ka Kintu. Ejide meze neza mu kagari ka Kintu? Mu kagari ka Kintu tumeze neza cyane, ibintu ni wane. Okay, byiza cyane. P wamwumvise? Yewe. Umeze utumusa? Mvugira ngo baba. Ndakwemera cyane kabisa, ndikukumva nkawe natu. Asante wanjye. Okay, nari bigubwa neza, komereza aho tukuri inyuma. Sawa Kiryango. Twakira undi kuri telefone. Uyu n'umwanya wo kuganira n'umuhanzi P dufite hano, afite n'indirimbo nshya yise Jojo. Indirimbo imaze iminsi 3 isohotse. Hello. Hello. Oui.
Akimana Kararisa mu murenge wa Kageyo. Akima umeze neza? Mukomere cyane epfa n'uwo munyamakuru rwose. Yitwa Sumutabayezu. Uwo mugabo rwose namwumvishije nanjye numva aranejeje nuko nabaye umugore nahise njya muri mood. Niko bimeze. Nuko rwose yahise njyana muri mood ubu ndumva nanjye ndumva byacika. Abaye. Aha. Sawa rero nakomereza nanjye muri inyuma rwose ntago ndamutese. Ati Imana yagiye muri mood. Muri mood kabisa. Twakire ndi. Hello. Alo. Oui. Salama epa. Salama. We nambara Jean Maurice Mukayikaciye muri dunya bitare. Ubwo twakwikiye cyane. Byiza cyane turabashimira rwose ko mwadukurikiye. Uwo munsi cyane twamwe mirongo. Uyu nguyu yitwa nde? Yitwa nde? Uwo munyamakuru uwo muhanzi. Yitwa nde nyine? Twamwemera cyane. Ukunda akahe karirimbo ke? Indirimbo ye wemera ni iyi? Yayibagiye. Indirimbo zose ndazemera ntacyo. Nibyo rata. Ujya gusohoka muri ayeme. Ijya gusohoka wa ayeme. Ni byiza kabisa. Hanyuma nta kintu wumva wamubaza se? Ikintu namubaza se? Ikintu namubaza wenda? Wenda kugira ngo wenda nk'umuntu amushaka nk'ujyanama